Tubahaye ikaze mu kiganiro igihe spotlight turi ku munsi wo kuwa mbere aho tuba tugomba kugaruka ku byaranze weekend ibishize ni ikiganiro rero nyine mugomba kumenyera yuko ari ukuza tukanyuramo kandi mu mikino yose nk'ibisanzwe ndi kumwe n'abagabo basanzwe rwose ni Eric Tony umeze neza waramutse neza hoze ibintu biracamo se biragenda nta kibazo aho ni sawa cyane hanyuma turi kumwe na dukuze uyu weekend nago yari ikigali umaje Ferrari sinzi ko byari bimeze. Byari bimeze neza. Nakuye ubutumwa bwo kugenewe. Iyo titre uso utangiriyeho nawe uri ko wayigeraho. Urumva rero ko bameze neza tunihuse cyane dukuze muri weekend aba weekend ishize abakunzi ba volleyball bari bahuriye mu majyepfo mu ishuri rya indatwa n'inyesha. Skuru cyangwa se nka group officier butare ibibuka wahoze ari umuyobozi wayo Kayumba ari nako irushanwa n'ubundi ryamwitiriwe Memoriale Kayumba namwe mu marushanwa abari kuri kalendari cyangwa se ku mwaka w'imikino ya wa volleyball birangira ekipe ya Cape Prancia itunguranye iragitwara sinzi niba navuga ko nyiri Imana Fidele wenda kiri mu bintu byo gutungurana APR mu bagore nayo irakegukana muri rusange ya minsi ibiri yari iteyite tunyuriremo ya ni minsi ibiri y'ibirori burya ngira ngo niba nako twese twaciye mu mashuri yo zuko habaga hari umukino iri mu kigo ku byabaga bimeze habwa hashyushye yabyashokaga imikino myinshi ukajya wishyira nko mu bigo by'amashuri kuko ambiance birimo iba iri ku rwego rwo hejuru kandi burya imikino ana ambiance impamvu burya nka ubu nyikipe igiye gukina nta bafana bahari nimo bavunaga imikino muri covid abantu baravugaga bati nibashaka bayihagarike nta kimaze kuko imikino na bafana imikino na ambiance ino mikino rero ibahera mu bigo by'amashuri irimo ambiance kuri rwo hejuru ubona ko nyine nawe watangira gusesura umeze uvuga kuti ni ibintu nibingi twagakwiye kuba tubona kuri rwo rwa competition yari imikino iri kuri rwo hejuru njyewe yansigiye ni ikintu kimwe cyo kuvuga ko volleyball yagarutse abakunze umukino wa volleyball bamenye ko volleyball yagarutse n'abakunze wa basket na urimo bamenye ko nshobora nta mezi atanu ari imbere nkoze nka prediction basketball volleyball irabiciyeho mu bijyanye no kongera kutigisa umugira ariko mbyita turabihera kuki mu myaka ya mbere 15 na 16 basket uzi ko ubundi volleyball yahoze ari imbere ya basket hanyuma sinzi ukuntu basket yiciye mu muri humye iza gutangiza ikintu bita ngo Friday basketball night yewe nakinwa ara ku Petit Stade iza gutse buhora banatangira kujya baze ku gatano nimugoroba akaro bagorobereza bahita bikomereza handi ako kantu bakazanye abantu batangira basket waza umuntu azaza ataje no kureba match atanafana ariko agenda aza buhoro buhoro birangira basket ifatishije haza no kuza arena isa nkaho yitire basket bikomereza basket za guca kuri volleyball gutyo ariko volleyball no mukinyo burya abantu benshi baba baragiye bakina muri secondaire kandi benshi bize kuko no mukino usa nkaho woroshye kurusha na basket no mukino warufite abakunzi benshi no mukino usanga ubakitse kuva kubakiri batukweza kubakuru hano mu Rwanda unabona ko ari no mukino kuvuga ko abanyarwanda bazi ubwo rero iyo mpamvu ngo mu mezi atanu basket volleyball iraza kubiciye nko kuri basket ije nko ku mwanya wa kabiri mu gukurungwa hano mu Rwanda rero muri ino rushanwa naribonyemo ukuntu abantu bahuruye abantu baza ukuntu abantu bareba noneho n'urwego amakipe ariho champion of volleyball nika ko muri mu makipe mu mikino yose hano mu Rwanda niyo wavuga ko ifite amakipe atanu yose ashobora gutwara igikombe kandi ari ku rwego rumwe amakipe atanu amakipe ahemba buri kwezi atanga umushahara wayo afite n'abatoza bakomeye kandi myiza kuko nabatangiye kugira imishahara myiza bego ntago baratanga mirengera we nka basket itanga amafaranga menshi cyane cyangwa football rimwe na rimwe ariko ni imishahara myiza ujyanije n'imyaka yashize ako volleyball umuntu wagejeje muri miliyoni abameze neza kuko benshi mu abavolleyer bari basanzwe n'umuntu bakora n'utundi tuzi atari ko kazi konyine kaba bafite ugasanga hari ikipe ya Cape Province yatwaye igikombe ni Cape Plan ikipe nshyashya ariko ni ikipe ifite ambition umuntu yanashima bino bigonje ikigo kije kiyangaza mu gushora ikipe ibishoboka byose ubona ko ari ibintu byiza mu mikino tuye tunabaha credit bakwiriye n'ibindi birebereho Cape Primas igihe gito nabonye umuyobozi wayo ruhari yishimye cyane abanyeshuri barishimye atari yarashyigikira pe nta kintu atakora uko ni ikipe y'aba basket irahari urabona volleyball batangiye gusoroma
ku mbuto zabateye hanyuma ubwo ni Capri hari yatwaye ikintu gikombe hari police isanzwe ikomeye ifite igikombe cya East African zone 5 nako yatwaye hari yatwaye hari muri arena iragifite hakazi no kipe ya league niyo rutonde nabwo ari iri hariya buri ngo kandi no kutaba ngo nkubera gutinya competition bavuga ati tutajyana n'abakinyi bakaza kuvunika ako rero league imaze iminsi berereka eh uri ratinya ratinya bwana nayo nabo kubera ko na taxi payers urabyuka mbere ya zone 5 nako bari babererete barabereka ukuntu bagira akavango usanga baseti birenge tutaza bagakugira focus kuri champion koko batayeroka hari gisagara ifite champion heroka nayo muri no shanwa rwose navuga ko nayo ibyo yakoze sinabishimye nubango barakinye barakinye ko ntiba competitor baje gukina nyine ubanzije ngo no kurangiza umuhango kuko gisagara ifite match muri weekend ino weekend na league bose rero basa nkabarebanye gisagara abonye ko league itaje nayo ubona byo ngo ikipe kimwe ku munota 6 umundi ntago ifoko atandatu kuko ikipe police zize ku munota 6 ari gisagara nizi ntaya mashuri ntago ikipe mutoza ya Kane Lawrence ni umutoza n'umuntu wagize ufite ibigwi muri volleyball yo mu Rwanda afite experience afite buri kimwe n'umutoza mwiza utagakwiye kuba agera kuri urwo rwego ubwo iyo ubwo amaze kuba urumva na makipe ane hakiyongera na APR riho rara APR APR rara APR none ikipe ikomeye n'amakipe atanu iyo urarebye mu bikombe bagiye batwara usanga baragiye babisaranganya umwe yatwaye championat undi yatwaye taxpayers undi yatwaye wenda memorial kayumba memorial rutsindura ubona ko amakipe arakomeye atanu akomeye nta mukino ubanza mu Rwanda ufite amakipe nk'aya atanu we nayo hawo ubona yose ukabona iri tayari kuba yatwaye igikombe bitaba inkuru kuko nka Capra yo eh usone Yves burya yabajya ngo form is temporary ariko class is permanent kuko urebye Yves Mutabazi muri champion yaraje ntago yaratangira gukina kuko yaje atafite fitness itari kuri rwo hejuru ariko urebye uburyo yitwaye muri ino mikino ubitubona ni wa Yves Mutabazi abanyarwanda bazi buyuka muri arena services zikomeye ama block ama anoza nyine byose byari perfect kuri Mutabazi ni waje no kuba MVP ariko ni nkuru nziza ku banyarwanda kuko ni nkaho twungutse irindi zina rishasha niho tubonye ndi mukinyi ni nka rekete mashasha yamaze umwaka n'igice n'umuntu wagarutse yaravuze yaragiye ubwo none urabona ko ari ikintu cyiza kuri Mutabazi Yves kuba yongeye kugaruka ubwo rwo byaje kurangira Capri itsinze police yaheruka kwitsinda na 7-3 kubusa Capri batsinda 3 kubusa Fidel aravuga ati numvise nka interview y'umutoza Fidel nyirimana wa Capri avuga ko nawe yishimira urwego volleyball yo mu Rwanda igezeho hanyuma akavuga ati kuko yavuze ati nkurikije na competition ihari njyewe na barako nka nk'ikipe mu Rwanda izakina Champions League uyu mwaka ntago izabura umudariza akagitwaye ntago iza yavuze ko izabura umudariza nubwo ntizabura muri 3 za mbere kubera competition urwego iryo ati none hari nka gisagara turi kuranga kuriya urabona ko ubushize yijyanye nayo akaba no wa gatatu ati yagira na finale kuko na makipe champion y'u Rwanda yazamuye urwego cyane bigaragara niyo mvuna vuze ngo mu mezi nk'atanu impamvu nabivuze none haje noneho ni nko mu rugo rwa volleyball ira petit stade igiye kuboneka cyane petit stade niza none ubyabireye twavugaga kuko naho nahantu hase nka ambiance mumuhari ura volleyball yaburaga naho hantu nkaho ngaho ariko nayo yari yabizanye ndumva na byumweru bibiri bicemo nayo bazanye iyi ngi byo gukina kwa gatanu nuko byaberaga za desange na za hariya na za mezo na desange ntagara nta abafana bajya muri desange umuhanda barawufunze none ubwo ariko yabigoye bera byabana na basket yari ifite lycée de Kigali byibuze ahantu hari parking ibyo mukanica ahantu mwakwicara ariba match muhagaze ya petit stade je rero ubwo urumva ko none byabere turaba tugiye kubibona n'ikintu kiza ku mukino nk'uyu wa volleyball kiterambere rya volleyball mu bagore naho ni kwa guhangana hagati ya APR urya naje gukora amakuru ari ngo APR na police n'amakipe yangana cyane rakomeye hagati yabo mu bagore njye ahubwo nari mfite ikibazo Rwanda Revenue bimeze bikandare champion umwaka ushize police irayisenye niba ariko nabyita ndagije Imana irise yaragiye guterekamo hope ndumva yaragiye yankurije nawe ejo mundi nawe yaragiye Rwanda Revenue abakinyi yarabatakaje ariko nayo makuru ko yanatsinzwe mu kimwe cya kabiri amakuru nuko bashaka kongera gushyushya amabanyamahanga nka babiri bakaza bakazi bikiho cy'abakinyi bagiye kuko champion y'u Rwanda muri volleyball nabo bakoze ikintu no mwaka abanyamahanga barawongereye babaye batatu barawongereye urumva ko ari ikintu cyiza barashaka kuzana abanyamahanga babiri bakabaza icyo ku Rwanda Revenue nayo ntabwo bavangira agiye kuko ni ikipe cyambere ifite stabil imaze igihe ni mu makipe experience rega ni nyirabyo experience ifite n'amafaranga ntabwo bavuga ngo izabura ubushobozi niba ngo muri vole ubwo ubuvuga ko ufite police ukagira APR ukagira na ino kipe Rwanda Revenue ikomeye ariko hagati ya police na APR nizo kipe zipingana ngo zinangane niyo makona ko yarihuye
yo ngo buri bamwe bashinja abandi ngo bari yemera abandi ngo bagira gute kuryo match yabahuje bari umuriro umuriro rero ku munsi wejo byarangiye ikipe ya Perisi nze police amase 3 ku busite natwara igikombe ya Benita bitwaye neza bavava bakinye mu match nziza muri rusange abonaga ko byari bari nyine muri volleyball ngiye byaranchimishije ku buryo volleyball yongiye kugaruka tugize imikino nk'itatu ubwo tuzagera mu yo kuvuga ku magare yo asa nkaho yasigaye umukino nk'itatu niba football imeze neza basket imeze neza na volley imeze neza abanyarwanda burya rega bakeneye no kwishima hari ikintu cyo cyongere mu byishimo by'abanyarwanda reka nkotinga mu no za wa Kepler umuyobozi natari avuga ngo twe dushora amafaranga kugira ngo urugiko rw'u Rwanda rwishime runabone ibibatunga ariko banishime n'abanyarwanda kugira ngo bishime birasaba ko imikino myinshi bashime babone ibintu byinshi ndi bashimisha birenze kimwe niba football byanze ndashobora ziboneke cyane football bitari gukunda tereka nge muri volley niba bitari gukunda tabika muri basket wenda amagana yawe azagira uke bikunde kutere mu kwashyira gusa za handball nuko ngo kurabona ko ziri kuza cyo kimwe atletisme yose ndubanza bizasaba imyaka n'icyo sinzi byo ko bizagenda cyagoranye urebye nuko byari bimeze rero umuntu ari amajyepfo mu mpera ya weekend ubwo hakinwaga nyine imikino ya anja volleyball ya memorial kayumbi kinwa ku nshuro ya 14 wari wonye ko n'imikino yari ifite n'abaterankunga batandukanye by'umwere ko Sanlam yari hari ikaba ari umwe mu baterankunga bayo na societe y'ubwishingizi yarimo itanga inkunga kugira ngo ino mikino igende neza harimo uri uretse n'abakuru hakimwe byiciro byinshi aba junior barakinye n'amashuri competition n'ibiri mu bana buze kone bimeze za groupe bazihanganye na Petit Semaine Virgo Fidelis ari no kipe yitwa Nyanza TSS na irimo irazamuka za Kristirwa za Nyanza bana ari n'ikintu nk'ikipe yatwaye igikombe muri junior ni Gisagara Volleyball Academy ruko ko itangijwe n'ubuka na myaka 2 ahubwo suma kushize banza ni kushize ubwo muzo zari ziri ku 2020 barimo bashaka bakinye ni ikintu kiza nakibona burya y'abantu nka Gisagara ziko ku gicumi cyavore bisanzwe nk'agiye ava abavoleyeri benshi burya akarere ka Gisagara na karere ka Kirehe nitwo ture tuvamo abakinyi bavore mu Rwanda kuva kera Gisagara rero kuba yarateje kirya kintu ikabona abana bahariya yibaze gutsinda kuva harimo ibigo bikomeye harimo Nyanza TSS harimo Groupe Scolaire Officier harimo Kristo harimo Virgo Fidelis na makipe asanzwe afite abanyeshuri banakomeye kuba rero Academy ya Gisagara yaraje igatwara igikombe ikabatsinda bose nikikwereka ko mu gihe gito bakoze umuntu yakwizera ko uyu munsi mo turabona competition ariko no mu myaka iri imbere competition zaba nziza no kurushaho na ikintu kiza cyane ubwo hanakinwe n'indi mikino za beach volley aba veteran akinwe mikino yo koga akinwe mikino y'amagare ya kutsimira ku muhanda yashyizwemo ariko ku nshuro ya mbere kugira ngo banafashe cyane cyane bari abantu bari mu isonga gahunda y'isonga ngo bone competition nabo nabyo ni ikibazo buryo iyo ikipe hari nta competition ifite nta kintu habimaze ubwo nacyo ni ikintu kiza cyo gushimira iryo rushanwa. Yes ngayo nguko aya memorial Kayumba cyangwa se volleyball muri rusange muri weekend hanyuma reka tukiri mu tutarinjira muri volleyball reka tubaze na Tony nawe navuga ko muri iminsi atuye muri impera Kicukiro ahakomeje kubera irushanwa mpuzamahanga rikomeye cyane T50 Challenger ATP 50 Challenger ya tennis iyi weekend abakunzi bayo byari birori inyuma ya Yannick Noah muri jende ukomeye cyane muri uyu mukino byarangiye na Muzehe cyangwa se President wa Republika na Madamu nabo bahageze bajya gutera iteka iyo mikino n'umukino ariko yakuza nakina atabari nawe utanga ibihembo yo muri tennis gifashe bite ni impera z'ikimwe none nkuko dukusi yarabivuze zari zitandukanye cyane muri siporo y'u Rwanda n'ubwa mbere nabonye umukino wa tennis urebwe n'abafana benshi mu gihugu kuva aho natangiye kurira tennis ubona ko njye n'ubwa mbere mpuriye n'abantu benshi ku kibuga ubona byabaye ngombwa nk'umukino wa mbere hari hatangiye abakina ari babiri yo n'umukino wa nyuma w'icyumwe cya mbere kuko irushanwa uburyo rimeze rihuza cyangwa se riguhuza abakinnyi basaga 60 babigize umwuga baturutse hirya no hino ku isi abenshi usanga bari mu myanya hejuru gato y'ijana na 50 ku isi wumve ko nyine n'abakinnyi bakomeye babigize umwuga muri abo bakina ni babiri nkigirayo nasanze umukino umaze iminota mike utangiye kugira ngo ubashe kureba
nabanje kuba nka wa muntu uri kurebera umukino nko kuri we nkaza kayo kugira ngo bakuzamure cyambere cyari kubanza kumva Ibyaranze yo ku kibuga utari kureba mu kibuga bijyanye n'abantu bari bari ntabwo yari atenti mwibiri hariya ku kibuga zari zongerewe ku ruhande hari hasanzwe yicara abafana urabizi ko ari udustand turi ruhande rw'ikibuga narwo twicaramo abafana ahantu hose yari huzuye ubona ko abantu bose barashaka kureba uko iyi mikino imeze noneho by'umwihariko cyangwa se by'akarusho tugira amahirwe na His Excellence cyangwa se nyoko Perezida wa Repubulika Perezida Kagame aritabira ari kumwe na Madame Jeannette Kagame hari Ministre wa Sport Munyanga Jérôme Mimoza hari Eric Ramuke no umuyobozi wa HP Challenge Tour hari Perezida w'ishyiramwe w'impuzamashyiramwe y'umukino wa tennis muri Afrika ni Jean-Claude Tarono akomoka muri Benin hari umuyobozi wungirije wa RDB Neri Kanzayire barabayobozi benshi bitabiriye n'abanyarwanda bose muri rusange bakunda tennis ubona ko byari birori muri PRC Kigali hari kubuga bya tennis umunyaporonye Camille Meshak abasha kwegukanira irushanwa namba ngo yerekanye urwego ruri hejuru n'umusore wigeze kugera ku rwego ruri hejuru muri tennis mu bakinnyi hafi ijana wa mbere ariko aza guhagarikwa aza guhanwa kubera gukoresha ibiterambaga bitemewe muri siporo umwanya we asubira inyuma cyane ariko ubona ko ubuhanga arabufite uburyo yatsinze mu munya Argentine Marco Turengati amaseta 2-6 6-4 wari umukino mwiza ubona n'abagabo bombi uyu munya Argentine afite imyaka 23 niwe muto ariko bafite serivisi zikomeye gukita serivisi nibyo nabahanga bombi ariko umupira ukagwamo atanawukozeho hamwe rwose ubona ko nta n'ikindi yari kuko uretse kubona umupira widunda mu kibuga barabahanga rero ni cyumweru cya mbere cyasojwe ariko ubu ngubu n'ubundi hatangiye cya kabiri kuri uyu wa mbere abanyarwanda bane banyuze ejo n'ubundi bongeye kunyura mu majonjora nta n'umwe wigeze ko kangira amatsiko ubundi bitaniye njye murushanwa na murushanwa biratandukanye bitaniye ibyo byumweru bibiri irushanwa rindi nirindi rishya nabari kinaga barongera bakine bitaniye abantu benshi barabyibaza aho bitandukaniye bino bintu hano marushanwa bibiri nyaya amarushanwa yo muri tennis akenshi navuga ngo ajya kujye ari mu byiciro by'uhagana hasi atandukanye n'izi za Grand Slam cyangwa se amarushanwa akomeye ane tubona no kuva US Open French Open cyangwa Roland Garros Australian Open na Australian Open cyangwa na Wimbledon biratandukanye hari aho tubona diba icyumweru kimwe cyangwa bibiri rikabira rimwe umukinnyi agakina match zitandukanye ahereye ku eliminana bakagera finale bakagera ku mukino wa nyuma bikarangira aha ngaha usanga ni kimwe n'andi marushanwa wenda tuvuge ayabaye mu mwaka ushize wasangaga y'abaturwanda rwakiriye wasangaga aba mu byumweru bibiri cyangwa se tunafate Rwanda Open y'umwaka ushize nabyo yakinwe mu byumweru bibiri ugasanga icyumweru kimwe kirakinwa kigira ibihembo byacyo kigire n'ukegukanye atangire n'icya kabiri gishobora kugarukamo abakinnyi cyangwa se akagira n'abandi bashya biyongeramo ubwo birumvikana n'abasohokamo nacyo kigakinwa kikagira ibihembo byacyo n'ukuvuga mu manota no mu mafaranga nuko nguko bimeze rero muri iki cyumweru cya kabiri nabonye hiyongeyemo nk'umunya Tunisia nimero 118 ku isi umwe mu bitezwe araza ko ari uwa kabiri mu bahabwa amahirwe wabyita seed nakuvuga ngo wagendiye ku buryo muhagaze bagenda babaha amahirwe mu guhura n'abakinnyi navuga ngo basa n'aboroshye cyangwa se ku buryo biragoye ko niba wenda tuvuge tujye muri tennis y'abakinnyi bakomeye kubona ko wenda nka Djokovic nanuza na Alcaraz bari muri nimero 2 cyangwa 3 za mbere ku isi bavuga bashobora guhurira mu irushanwa abakinnyi babiri bakomeye binjiye mu irushanwa ko bahura ubundi inzira zabyo ni nk'uko ngo tujya tubibona wenda reka mite mbizana kugira ngo byorohe mu Rwanda sigaye bikora nko mu gikombe cy'amahoro ubona ko irushanwa ryose rije mu mpira amaguru mu Rwanda riyo na APR zijya mu nzira itandukanye niba wibuka neza ushobora kuba zarahuriye ubundi kuri iki gihe ruka polisi yatwaye kintwari yego ubona ko bazitandukanya kugira ngo byorohe bijyanye sinzi niba kurikiza amanota n'ibyo ubona ko nta tombora irimo ahubwo ni gupanga bagendiye ku kurya makipe akomeyemo nuko nguko no muri tennis rero bigenda kurya abakinnyi bahabwa amahirwe cyane badahita bahura ako kanya
ariko uyu Kamiru watwaye irushanwa ryo kwa gatandatu nubundi yongiye aca mu majonjora ejo yarakinye ku cyumweru. Impamvu yakinye nuko amanota yatsindiye 50 yatsindiye aremezwa kuri uyu wa mbere. Aremezwa kuri uyu wa mbere. Kuvuga ngo aracyakinira kuko yinjiriye mu ishanwa mbere yuko itangira. Naho ngaho niyo mpamvu yahuye n'umunyarwanda akiza umwami junior ahita namusezera yamutsinza murusha 6-1, 6-0 ngo ahubwo byari gitangaza kumva ko junior yabashije kubonamo igitego kimwe muri kuri uyu munyapolonye. Ubwo ni irushanwa rizasozwa ku itariki ya 10 ni ukutegereza tukareba. Ubwo ni ikindi cyumweru cy'ibirori navuga ngo muri impera Kigali no muri tennis y'u Rwanda muri rusange. Ubona ko u Rwanda ni igihugu kiri kuzamuka kiri gutera imbere muri tennis. Twari dusanzwe tubona tennis muri Kenya ariko ubu ngubu isa naho yimukiye mu Rwanda. By'umwihariko u Rwanda rwabaye igihugu cya mbere cyo munsi y'ubutayu bwa Sahara cyakira irushanwa. Ubwo ejo bundi hasukaga icyumweru cya mbere. Perezida Federasiyo ya Tennis Karenzi Theoneste yavuze ko ubu ngubu amaso bayahanze ko bakwakira irushanwa ryisumbuye kuri ringi ni ATP Challenge 100 ni ukuvuga ngo ni 100 kuko aya marushanwa aba ari mu byiciro bitanu guhera kuri 50 kugera ku 100 guhera kuri 50 kugera ku 175. Yego ngayo nguko ubwo ababibasha nabwo bagiye basimbukira muri IPRC Kigali hanyuma nabo birebere imikino. Reka nanjye mba updatingeho gatoya cyane kuri basketball. Navuga ko amakipe yose akomeye yitwaye neza nayigeze itungurwa. UGB yatsinze Inspired Generation ubwo ni kuwa gatanu 45. Iyi UGB by the way sigaye ifite irakomeye isigaye ifite ibyo nangiye kuvuga isigaye ifite hype te ubwoba cyangwa se n'abantu bari kuyikurikira cyane kuko nko kuwa gatandatu nibwo bongera amasezerano n'uruganda rwa zamu rw'imyaka 2 nta mafaranga bayihaga bakuba kabiri ubu ngo bazajya bayiha miliyoni 40 ariko ubwo aho ngaho kucigayira umwe uheruka kwishora imari yari ari kuvuga ati na president wayo nuza cyusa jarike bose bari bakuvuga ati ubu ngubu none urabona ko abantu batumenye ubirebeye imibare ku mbuga nkoranyambaga abafollowers bari yongereye na match ubwazo abazaga kuzireba baratandukanye urabona ko kabisa iyo mobilisation iri kugenda ikora. Yanobo yono no gutangaza ubwo ndavuga coach Gaire abamuzi afite nubundi ya ma business y'ubwubatsi ama real estate ari muri America yabikoragamo ubwo ne nabwo yarari kutubwira ati yahubwo projet bafite niyo kutangira kwibakira ikibuga cyabo atari ko baracyagoye no kubona ikibanza Kigali cyagutse kuko barashaka ibintu byagutse byazaje biramo nibitaramo kuko bo nubundi umuziki nawo bahurimo ngena me bagucanga muri za ministeri za sport ari akugana kabisa baciye muri abo bakaba projet yabo ku bintu byose biteza imbere no za sport niza kumana his excellence abivuga ko ibibanza barabitanga kuko na ministeri ya makuru nari mfite meruka nuko avuga ko abafite ibibanza ku bantu bashaka kubaka niba ushaka uragenda bari ushaka kubaka stade rwose cyangwa icyahantu bapfa kuzahurira kuko abanyarwanda nibo bazaba ari ibyawe abanyarwanda sti birangira n'ubundi abanyarwanda ari babyungukiye ibikorwa remezo urumva ntago ibikorwa remezo ibintu turakinga cyangwa tubona muri sport yacu mikino yose iyo ugize amahirwe ukabona ikindi kiyongeraho tucyakiriza yombe bace muri izo nzira rwose bizagukunda ni nko muri urwo rwego na biriya bibuga bya basket bya Kimironko byubatswe na ligue rero nayo yitwaye neza iratsinda Trois-Chiffres Lyon Patriot nayo nuko nguko ku mukino wayo na Kepra 88-56 Patriot ibintu naho no kuvuga gusezera Mugabe Aristide ku mugaragaro jezi yambaraga na 78 baranayibika bamuha 88 bamuha icyubahiro barayibika muri iminsi ariko muri basket ariko urumva ko na sari muri Kepra ryabo bahurijya abantu ndi naho ngaho ni half time ubwo yari irangiye bahita bamukorera ko ka geste karakamwereka karakantu keza cyane kabisa ubona ko sport yacu ikomeza kuzana ututuntu ni naho ugenda wigarurira imitima y'abantu bikaba umuryango kuruta uko bibaho ngaho mu bagore naho iyo Kepra nubundi nibwo yatsinze the hopes amanota 50 match yari ikomeye cyane mu manota 56-52 ubona ko Kepra kabisa yajije kandi mu mikino yose ubwo navuga ko muri basketball ari ibyo ngibyo. Reka dusoreze mu mupira w'amaguru nkuko twe twavuze kwa gatanu ntago tungurana kwigeze kubaho aperi yakoze ibyasabwaga imbere ya Etincelles imerewe nabi ahubwo bo bakora gashya batanga baratabaza bagaragaza ikibazo cyabo yuko bimere nabi
ariko ariko bashobora kuba bende no kumanuka Rayon Sport iva imwe inyagatare yemye ku mukino navuga ko tuyisenga Arsene wasanazi ku mukino ashayinzeho njewe rwa mukino rwose umuntu uri kubimbaza mbere ari kuvuga ko Rayon Sport igomba kutina se ku buryo bwose kutwe ko tako abafaransa bavuga kubera ko Rayon Sport irabizwe igiye kwakira APR yaba ku rwego sportif n'urwego ruri kuri mobilisation ntago yari kufata iyo risque yo gutsindwa mbere yo kwakira APR kene aho bafana kubazaza ari benshi no kuza kinyuma kano gato ka competition yari yatsinzwe rega na Musanze yari yatsinzwe rwose bayi match ebyiri umva ko harimo utuntu twinshi twagombaga gutuma igomba gutsindira match ya Sunrise byarangira n'undi yitsinze nko itego biri ku busa bya Tuyisenge Arsene ariko uretse nibyo ngibyo ubwikiya iryi hari kwari gusigara kureba undi mukino wa APR na Etincelles APR yarayutsinze igitego kimwe ku busa cyabonetse bigoranye cya Shaibubu nabonye yongeye guhamagara mu kipe y'igihugu nyuma y'igihe kinini mu kipe y'igihugu ya Sudan hanyuma rubikomojeho abafana ba Etincelles ko bahise batabaza umukuru w'igihugu ngo bafashe ikipe irasenyutse gusanyaga ko umukuru w'igihugu nako ngo igiye kumanuka ku igihugu arebera amakipe yose nta kipe ntabwo kuvuga ngo bafashe Etincelles n'imanuke hanyuma wenda hanyuma gorira imanuke amakipe z'urwego zitetse igihe kibazo twabivuza no kwa gatano ano makipe yacu afite ikibazo cya management nta garetense rwose ni kibazo ni kwa rige bigeraho bika bastinga ariko nabo bafana barimo baravuga nabaza nyine bari bari igihe cyose gishize kuko na gatense ibintu biri kuyibaho bibayeho no mwaka ni ibintu bibaze nk'imyaka nk'itatu bikurikira kandi garukira ku mwambi garukira ku mwamba ariko ubona ko ari ibintu bihoraho ni management imbi kuko nagwambira nka etense ni ikipe ikunzwe ari rubavu iyo giye urubibona abanyarwanda bose bavuga etense abo bivuga ikipe ari ku majengo ziko byagezeho abantu bagatanyana kwikundira amahene mu minsi akinishaga abana b'abanyarwanda benshi ndavuga ati nizamura abakinyi byibura icama abakinyi benshi bahari rubavu kandi bitarabagaho etense ni ikipe uramutse wayitekerejeho neza wakoze project nziza bagira ikintu ubonamo ariko ibyo ngibyo nago byakozwe kandi abafana ariko bisaba bagakwe ko barabitanze bitekerezo bagatwa n'umuyobozi wenda babona ukwiye kugira kugira icyo agezeho Etincelles no si munsi bashinje ubuzi bw'akarere ko akarere karavuka amazi kuyoborwa nk'abameya nk'abatatu mu myaka nk'itanu bagenda bahindura hari rubavu mu myaka nk'itanu ishize ushobora gusanga ari nk'abatatu kandi Etincelles ibyo byose bihoramo ugukizo cyaba ari cy'ubuyobozi bw'akarere cyangwa ni system n'ubundi ipfuye niba bashaka guhindura baheraho ngo bahindura njye niyo mpamvu tuzumvikana aho ngaho ariko njye n'ikintu nakunze duko n'ikintu nakunze nkeka ko cyangwa se mbona ko biraza kugira byibuze akantu gato yabishobora gutera igitutu ku buyobozi bw'akarere ku buyobozi bw'ikipe ya Etincelles muri rusange kuko nuza kureba urasanga wa mugani intara y'iburengerazuba biragiramiwe wenda uyu munsi cyangwa ejo bizaba mu burasirazuba ukurikije uko bihagaze ariko ubona ko ikipe ya Espoir yamanutse Rutsiro yaramanutse Etincelles iri hariya ona ko harimo ikibazo ye rero ikintu kinkunda muri football yacu twagiye tubembereza niko umuntu yabyita n'ibyo biri mu byagiye bituma competition ibura Etincelles nkeka ko Espoir nizamuka izazamuka ifite amasomo yize menshi kwa makosa yakoze mu mwaka ushize wa champion kwa makosa menshi yakoze ibikarangira byo kuvuga ngo hari abantu mwicanaga sinzi niba mutarahuye nabo bari kumva Espoir ngo ntiyamanuka usko ngo ntago yamanuka ngo ntago ubuyobozi ngo gwatuma imanuka nkeka ko nibyo ngiye nuko bari kuvuga Etincelles nibyo ngo ntago ubuyobozi bwatuma imanuka ibyo bintu bituma amakipe agenda muri icyo kintu ngo hoya ngo rusoma kwaweze ngo gwatuma imanuka urumva ari umutoza ari mu Rwanda twigeze kuganira aratubwira ati nubwo champion yagarira none ari twe banyuma ntabwo twabaho irumvyo mentalite tutimagine iyo mentalite nimbi cyane inica n'abuyobozi b'amakipe cyane bigatuma badakora ibyo bagakwiye gukora Etincelles uyu mwaka akoze ibishoboka byose kugira ngo imanuke yarabiharaniye kugeza ubu ngubu wende shobora no kubona champion irarangira cyane imikino myinshi ishobora kugira gutya ikagaruka ariko urebye ukuntu yakoze muri iyo myaka ibiri ishize by'umwihariko uno mwaka iramutse imanutse nta mu sportif bavuga ngo irarenganye bigenze gutya niba bashaka gukemura bicare bakemura ko Etincelles ni ikipe ifite izina hano mu Rwanda ifite n'abafana benshi banayikunda ari urubavu n'abantu n'amakipe menshi yifuza kujyayo byaba ari ikibazo kumva ko haba ari ikipe imwivuyemo ku champion iterme tense ryaba ari ikibazo kuko amakipe menshi agira urubavu avuga ati reka n'abafana ni n'ambiance abafana bagiye bajya bavuga ati turi kuri match ariko niba ikipe idashobora kubyitwara muriza nubwo yaba ari Etincelles yaba ari ikivu kwa wundi bayigaruye yaba ari APR yaba ari Lyon Sport niba yabikoreye kamanuka tujya tubona amakipe afite amazina haba muri Afurika biburayi aramanuka akajya hasi akongera akagaruka na Santos yaramanutse
Santos yaramanutse kandi kandi kibe kimubaneye Imana Santos rwose muri Brazil yaramanutse haramukije muri ikipe nabonye muri Cote d'Ivoire cyangwa muri Nigeria yaramanutse kandi ifite ibikombe ya Champions League urarebuka hari ikipe twa Rangers muri ekose byize kwishyira mu kicoro cya gatatu kwere ibazo by'amafaranga bya mikoro itagaragaza gizakura ariko yarazamutse igende izamuka buri mwaka kuva yagera mu cyambere imaze umwaka ishobora gutwara shampiyona no mu myaka bishize ari itwara uruka ku bwa Gerard yagiye ikomeza izamuka kuko hari amasomo wiga ariko twebwe nizo tutuma amakipe yiga amasomo ngo tuyafashe ngo gume mu kicoro cy'ambere ngo bigende gute nkeka ko ni muri yo angle of navetenseri babirebamo kubembereza ariko da niba muwe mukore mu kibuga nimo kora project nziza muzatsinda nimutayikora muzamanuka si ibintu byoroshye se cyane nuko ngo kwimeze hanyuma ubwo rero reka twebwe ducumbikire hano ariko aho ngaho ku rutonde APR cyakomeje kuyobora na 52 kuri cyo na Rayon Sports ifite 45 Musanze 48 Mukura 39 Police 33 Ubwetensere ifite 22 Etoile de l'Est yaratunguranye itsinda ya Sigali ihumekamo gake igira amatako 16 kuko hagati yayo na Bugesera na Bugesera wenda ya 14 kuko twari fite matches yaramutsinze nka APR n'urugero yategira 19 kuko ni kirarane kandi byashoboka agasigara amata 3 asigaramo asigara dusho 3 ni kipe y'inyuruzi kandi urumva kandi abantu batwaye twaraye bane twese aracyari matches 7 urumva biracyashoboka kabisa ngubwo nuko nguko bihagaze weekend itaha ni classico y'u Rwanda APR ndetse na Rayon Sports ku munsi wo kwa gatandatu ndumva ari tariki 9 ku matara yego tariki 9 rwose ku matara inyamirambo ku isaha y'isa 12 reka mbashimire rero dukuze turagushimiye kuri reportage cyangwa se amakuru rwose ava ihuye no kuri volleyball na tuni nawe turamushimiye ku ya tennis atugejejeho namwe mwese twabanye muri iki kiganiro ukomeze udukunde udukurikire like comment ndetse na share na subscribe nayo nubibagirwe kugira ngo tujye dukomeza tubane urebe no tuvideo twinshi ngwaho amateka ibyegeranyo byose urabisanga hano kuri YouTube channel ya Igihe Sport nakagaruka nibiganiro byacu